noneho dore ibintu ukuntu bigiye kuryoha. Mbere ya byose ugomba kubanza guhamagara iyi nimero 0788 sibyo mwabagore mwe ari ukuntu ingo zanyu zisenyuka nkabona nimwe mwabigizemo uruhare. Abagabo nabo bakora amasegonda 30 nk'ayandi ajya kuri stati ya WhatsApp. Ibyanyu namwe tugomba kubyigaho sibyo. Sekari Company Limited ni ivuriro rigomba kubafasha gukemura ibyo bibazo byose. Abashaka kubaka urugo rugakomera, abantu mwikinishije igihe kinini ugasanga bibagizeho ingaruka zo kunanirwa kubyara, zo kurangiza vuba, ibyo bintu bikemuke sibyo. Abantu murwara indwara z'uruhu, abantu murwara indwara zo mu nda, ibintu byose ugasanga noneho umugabo atinda kugira, yanagira ugasanga haje duke. Sekari Company Limited ibyo bintu yaje